Murabona ko ifite igisenge cyiza cyane gitereye hejuru, kandi murabona ko amarangi bagiye bashyiraho ni amarangi meza kandi yozwa ndetse anahanagurwa. Mu rupangu hose ni amapave nk'uko twatangiye tubiba. Turi mu kagari k'Umuganda, ahantu hitwa ku Majengo. Tubazaniye inyubako mureba, inyubako nziza cyane, inyubako ifite ibyumba bine, salon, salle à manger ndetse na salle de bain ebyiri. Ni inyubako nziza ku buryo wayituzamo famille bigakunda cyane. Hano hantu rero turi kuhagurisha ku mafaranga make, turaza kubabwira mu kanya gato cyane. Tutabatindiye, reka tubanze mu nyubako imbere murebe igice cya salon, dukomeze. Intebe yose yajyamo. Ikindi cy'umwihariko nabonye kuri iyi nzu, bayihaye 3.80. Ndavuga, urabona plafond yayo, izindi ziba zifite 3.20 cyangwa 3.50, ariko murabona uburyo bazamuye plafond yayo bakayegeza hejuru. Iyo urimo uba uhumeka neza cyane. Noneho hano hari uruhande rwa salle à manger ndetse n'igikoni. Iyi nzu twababwiye ko ifite ibyumba bine, salon, salle à manger ndetse n'igikoni. Hano hirya ni mu cyumba cy'ababyeyi, icyumba gikuru kiri hamwe n'icyumba cy'abana ndetse n'ibindi byumba biri hano, ibyumba bibiri bimeze hano. Ntabwo twasoza tutageze hanze, tubibutsa ko iki kibanza gifite ubuso 320, kandi turi kuhagurisha kuri miliyoni 69. Nta biganiro birimo, miliyoni 69 kuri iyi nzu, nta biganiro birimo. Niba wiyaminiye kuza kwigurira inzu, waza ukayigura kuri icyo giciro. Turaba tubarangira ahantu iyi nzu iri. Iyi nzu ugeze kwa Mujomba uzamuka nka metero 500, nta kilometero kirimo, ugakata werekera mu Majengo neza, ni hafi n'umuhanda. Reka tuhabereke ariko. Fine, kuva hano kugera kuri kaburimbo harimo metero 150 gusa. Muri make harimo parcelle enye gusa. Numva ko ari ibintu bibaze, kuva kwa Mujomba kugera kuri iyi nyubako ukoresha metero 500, ugahita ukata mu kuboko k'ukuryo mu gihe uri kuzamuka utugera kuri iyi nyubako. Murabona ko ifite igisenge cyiza cyane gitereye hejuru, kandi murabona ko amarangi bagiye bashyiraho ni amarangi meza kandi yozwa ndetse anahanagurwa. Mu rupangu hose ni amapave nk'uko twatangiye tubibabwira. Muzane amafaranga twababwiye gusa, nta biganiro birimo. Mu gihe uzi ko uraganira, wikirirwa umpamagara cyangwa ngo unyandikire, ariko mu gihe ubaye intéressé kuri icyo giciro nakubwiye, mpamagara, birakunda cyane. Wicikwa n'aya mahirwe rero, ngwino mu ba mbere unyuze muri GC Company ya mbere yabafasha kugura biri safe kandi bifite amakuru yuzuye. Tuba dufite aba engineer babihuguriwe, dufite abakata ibibanza, dufite abanotori beza. Umeze mugire ibihe byiza, turabakunda cyane.